Hari abantu bapfa bafite imyaka 80, hari n'abandi bapfa bafite imyaka 25. Nubwo rero bagikomeza kubaho, buri munsi urabyuka, ureba telefoni, ureba amashusho, umunsi ugashira uri muri ibyo ngibyo, ukibwira uti: "Nzabikora ejo", ariko ejo igahinduka ejo. Imyaka irimo iragenda ishira buhoro buhoro, ubuzima bwawe burimo buragenda utabibona. Ikibazo rero si imyaka ufite, ikibazo ni kimwe gusa: ese uri kubaho cyangwa uri gutakaza ubuzima? Bimenye niba uri kubaho cyangwa se uri gutakaza ubuzima.